Yesu Kristo nashimwe bene data, amahoro y'Imana nabane namwe. Uyu munsi wa none abo turi kumwe hano kuri Merance TV show nababwira ngo Imana yo mu ijuru ibaha umugisha kandi ikomeze ibane namwe umunsi ku munsi. Ni ukuri mbifuriza imigisha uko bwije n'uko bukeye, Imana yo mu ijuru izajye ibagirira neza. Tugiye kureba ijambo ry'Imana dusanga muri Ezekiyeli ibice byaho 16 duhere ku murongo waho wa 5. Haranditse ngo ntawakurebanye imbabazi kugira ngo agukoreho ibyo akugiriye ibambe, ahubwo watawe ku gasozi ku munsi wavutseho kuko wagawaga. Nuko nkunyuzeho mbona wigaragura mu ivata ryawe, ndakubwira nti nubwo uri mu ivata ryawe ubeho. Ni ukuri narakubwiye nti nubwo uri mu ivata ryawe ubeho. Imana yo mu ijuru itugirire neza. Bene data, dufatanyije gucungurwa n'amaraso ya Yesu Kristo. Uyu munsi wa none nakubwira ngo Imana yo mu ijuru y'ubwayo yo yaritegereje ibona nta mbabazi wigeze ugirirwa, iravuga iti reka uyu ngewe mugirire imbabazi, kugira ngo Imana yo mu ijuru yongere ikushyireho ube ku isi. Iyo yagusanze aho wari uri kwigaragura mu ivata, Imana itugirire neza. Nk'uko ijambo ry'Imana ritubwiye ngo wabuze n'umwe ngo wakugirira ibambe, ahubwo ngo watawe ku gasozi. Imana itugirire neza. Bene data, birashoboka ko iyi minsi ya none urimo uri kubona nta muntu n'umwe wakugirira impuhwe, nta ugufitiye ibambe, ariko nagira ngo nkubwire ngo Imana yo mu ijuru yo ntago yakureka. Imana ntago yaguta ngo bikunde. Imana yo mu ijuru itugirire neza. Uyu munsi wa none nagira ngo nkubwire ngo nubwo ubona nta muntu wakugirira ibambe cyangwa se nta uri guhita ubona hafi yawe, Imana yo mu ijuru yo igufitiye ibambe. Yo iri kukubwira ngo barakugayaga uragawa, kuko ngo ugawa bakugaya. Imana yo mu ijuru itugirire neza. Uyu munsi wa none wikwiyumvamo ko uri umuntu wo kugawa, kuko Imana yo mu ijuru y'ubwayo ni so kandi ifite byose mu biganza byayo, yakugirira neza. Kandi ijambo ry'Imana yatubwiye ngo ngo nuko nkunyuzeho ngo mbona wigaragura mu ivata ryawe. Imana iturengere. Imana yo yakunyuzeho ibona urimo wigaragura. Imana itugirire neza. Irongera iguha amahirwe. Yakunyuzeho ibona wanduye, ufite ibyaha byinshi, ibona nta epfo nta ruguru, udafite n'umwe wakugirira imbabazi, ariko irangije irakubwira ngo ongera ubeho. Imana yo mu ijuru, Imana yacu ni urukundo. Imana yacu igira imbabazi kandi irongera ibisubiramo irakubwira ngo ongera ubeho. Imana itugirire neza. Nibwo yagusanze aho wigaraguraga, cyangwa se yagusanze mu ntambara nyinshi wari urimo, irangije irakubwira ngo ongera ubeho. Mwene data, uyu munsi nagira ngo nkubwire ngo Imana yo mu ijuru iragukunda. Ibyo ubona byose bikugoye, ibyo ubona byose bikugose impande n'impande, ibyo uburira ibisubizo byose, ubwoba ufite, ibyo ubona byose ufite, Imana yo mu ijuru ibihagazeho kandi yiteguye kukugirira neza, yiteguye kukurinda. Niwemera ukaba maso, niwemera ukaba mu ruhande rwayo, Imana yo mu ijuru izakugirira neza. Uyu munsi wa none mwene data, ni ukuvuga ngo Imana yo mu ijuru y'ubwayo yafashe umwanzuro, ifata umwanzuro wo kukuhagira, ifata umwanzuro wo kugukura mu ivata ryawe, ifata umwanzuro wo kugukura mu bibi byawe byose. Imana yo mu ijuru itugirire neza. Ni ukuvuga ngo Imana hano iratubwira ko yahereye ko ikuhagiza amazi, ni ukuri yagukuyeho ibibi byawe byose. Uyu munsi wa none ushatse waba mu Mana, ushatse wayikunda ukayigarukira ukavuga uti Mana, kuko wemeye kunkura hahandi kure narindi, wemeye kunkura mu ivata rya kure narindimo,
wangiriye neza, uyu munsi wa none nanjye ndi umwe mu bakwiriye kugukorera, ndi umwe mu bakwiriye gukomeza kubana nawe umunsi ku munsi. Imana yo mu ijuru yakugirira neza. Bene data, hari igihe Imana ikorera umuntu ikintu cyangwa se Imana ikagukura ahantu ukaba wakwibagirwa, cyangwa se ukaba wavuga uti mbese ko uyu munsi meze neza, meze gutya, ariko ukibagirwa ahantu kure Imana yagukuye, hamwe wigaraguriraga mu ivata, hamwe utari umeze neza, hamwe wari uri mu byaha, warabaye mu byaha, warapokereye mu byaha, Imana yo mu ijuru ikahagukura, ariko uyu munsi wa none ukaba warabyibagiwe, ukaba warasubiye inyuma, cyangwa se ukaba ukibwira nk'ibyo wibwiraga kera. Imana yo mu ijuru umunsi irakubwira ngo nagukuye hahandi kure mu ivata, ndakwiyegereza, nkuhagiza amazi, ndongera nkugira umuntu mushya, ndakwishimira. Nawe ukwiriye kuyikorera, nawe ukwiriye kubana n'Imana. Bene data, ntitukibagirwe aho Imana yadukuye. Iminsi igenda iba myinshi, uko umuntu yari ameze uyu munsi, ejo siko aba ameze. Hari igihe Imana ikugirira neza, ni ukuri. Uyu munsi waba byanze, ejo bikaba byakunze, ugasanga abantu benshi bari kwibagirwa aho Imana yagiye ibakura, ugasanga bari kugenda bibagirwa, ndetse bamwe bakanicuza impamvu bakurikiye Imana bitewe n'ibihe wenda byo mu isi byiza bagezemo. Ariko reka nkubwire mwene data, ibyo uzakora byose ntuzibagirwe Imana, ntuzibagirwe aho yagukuye, kubera ko Imana yo mu ijuru, Imana yacu ni Imana itajya yibagirwa ikintu cyose yakoreye umuntu. Bene data, nubona uriho ukabona mbese ubuzima bwawe buri kugenda, ujye uvuga uti ni ukubera Imana, ujye uvuga uti ni ukubera ko Imana yemeye kumbaho. Bene data, hari byinshi bikwiriye guhinduka mu buzima bwacu, kubera ko twagiriwe icyizere n'Imana ikadukunda kandi igakomeza kubana natwe, n'uyu munsi wa none ikaba ikidushyigikiye. Hari byinshi rero bikwiriye guhinduka kugira ngo dukomeze tugirane umubano mwiza n'Imana. Bene data, hari abantu benshi bakunda kuba bapfapfa, ugasanga barakora ibyo bishakiye, ariko Imana yo mu ijuru, ijambo rye riratubwira ngo bazabona ishyano abapfapfa bose, abagenda biyobagiza bagakora ibyo bashaka aho gukurikiza imigambi y'Imana, ngo bazabona ishyano. Imana yo mu ijuru iturengere. Cyangwa babandi bagenda bakora ibyo bishakiye, baribagiwe aho Imana yabakuye, ahubwo bakumva ko bakomeye, bakumva ko igihe bagezemo ari icyo, ariko Imana yo mu ijuru iratubwira ngo bazabona ishyano. Imana itugirire neza. Mwene data, ntabwo nifuza ko nawe waba muri babandi Imana iri kutubwira ngo bazakorwa n'isoni cyangwa se bazabona ishyano, bitewe n'aho Imana yagiye ibakura, ariko nyuma bagasubira mu byo bahozemo, bakongera bakivuruguta mu ivata Imana yari yararibakuyemo. Mwene data, nagira ngo nkubwire ngo uyu munsi wa none nkwibutse, wongere ukorere Imana, wongere ushake Imana, wongere wubure dosiye yawe, ubwire Imana uti Imana, uyu munsi wa none ndagarutse kandi sinzasubira inyuma ukundi. Imana izaguha umugisha. Ntukangwe n'ibyo uri kumva, ntukangwe n'ibyo uri kubona, kubera ko Imana iri mu ruhande rwawe kandi yiteguye kukugirira neza umunsi ku munsi. Bene data rero, ndabakunda cyane, muze tujye tubana mu ijambo ry'Imana umunsi ku munsi, nk'uko twabisezeranye. Imana yo mu ijuru izabagirira neza. Shalom.